Yego. yongeraho ko mubakandida mugiye mugitegereje umukuru Barafindase Kigo Fred, nanjye ndakomeza mba indirimbo natekereje kuba uyu munsi mu by'ukuri, kandi hari impamvu ndi kuziririmba, ntuzikinishe. Tega ni mutega ni mutega amatwi yanyu mwese ku isi yose, umuruda mukuru umunyapolitiki mwiza w'amahoro kizigenza perezida nyaperezida nyawe uzabashingira kuri konte ya leta ruce umuco wo kugumirwa mu bakobwa no bahuye na divorce tuzimareho tuzimare mu Rwanda hose East Africa Africa no ku isi yose tabarika ku isi yose Muhuza mahanga muhuza makungu uhuruza mahanga yose tugiye guhuruza mahanga yose mu kurahira kw'abaruda. Yego yego ndahasesekaye kuri satellite za ruda ku isi yose muri Afrika mu kareka ibiyaga bigari mu Rwanda mu rw'imisozi igihumbi abantu bagize urwandiko runanira abaturage gusoma kubera batabigishe n'abize barabakinduye barabavudukana babasukaho imiriro bahungira ishanga babasangayo barabahiga n'imbere mu gihugu barabahiga umunyabwenge bamwita umusazi injijuke bayitesha agaciro umuswa agafa ata akayobora agatangira kikubita ibipfunsi mu gituza ngo arakunzwe kandi byahe byanya kujya rukwihata abantu batamushaka. Yego yego bantu mwese muregeye kuri satellite za ruda ijambo ni ryanyu. Yego yego ndahasesekaye nya perezida nyakubahwa perezida w'abayuda. Yego perezida w'abaruda ndakwitabye n'abarudakazi barimo kukumva n'utoruda duto turimo kukumva ku isi yose n'abatari abaruda b'inshuti zacu nabo bari kugukurikira kuri satellite za ruda no kuri social media zose n'abamukeba turayoboye none ko bakuziyamamaza. Yego yego imigabo n'imigambi yawe guhigika mukeba impamvu nziza nyinshi 200 ku Rwanda tubafitiye zazamura u Rwanda tukarugira neza cyane none mukavuga dore rugira u Rwanda yarabonetse koko n'uyu bwanuzi bwavuze waje twa dutegereze kugira ngo azarugire neza abanyarwanda bagubwe neza bakore batere imbere bunguke none babyare banororoke no dushingirane dushingira kuri konti ya leta abenegihugu na kongera kugumirwa kuko igihugu ni umubyeyi uwo mubyeyi ni ugomba gushingira abenegihugu aribo bana be yibyariye nta jonjora nta vangura bose akajya bashingira kuri konti ya leta bityo rero birumvikana icyo nicyo cyatuzanye imigabo n'imigambi yacu tuzakuraho imisoro ku butaka y'abanyarwanda tusubize abanyarwanda ibishanga byabo n'ubutaka bwabo bumanuka bukagera ku bishanga gakondo yubaho za metero babatwaye. Birumvikana ibishanga tuzabitunganyamo ibiyaga twororeremo amafi twoshiremo n'amato tuwongere transport yo gutwara abantu n'ibyabo ku mazi byunganire ku butaka no mu kirere y'amato nayo adufashe gutwara abantu no kuroba uburobyi aho ngaho byongerere imibereho myiza kubera imirire myiza ikomoka ku byarobwe muri ibyo biyaga byose tuzafukura mu gihugu n'ibisanzwe kana nanone amabuye y'agaciro navumburwa mu isambu yawe uzajya ujyana 50 we nyiri butaka nyiri gakondo apana kukwimura n'abashoramari bafatikanyije na leta nabo bajyane 50 kuri 50 habeho kugabanira hagati nawe nyiri sambu uvuge dore imana yantujije ku birombe n'abo bashoramari n'abafatanyabikorwa bavuge dore imana
watuzuriye muturage kubirombe iterambere nawe rimugeraho nta bwambuzi nta kumwimura nta kumunyaga nta kumusenyera ngo iterambere rirahageze ngo amajyambere arahageze ngo naha bashora mari ngo we yimuke abategetse gusa ahubwo na wasigaya afata imigabane urumve cyo tuzakikemura cy'amabuye agaciro n'indi mitungo yose ivuka mu butaka bw'umuturage afitiye ibipapuro by'umutungo we iryo tegeko rizubahirizwa ibihe byose none amashuri abanza nayisumbuye abana bose mu gihugu bose bazigira ku buntu none makuru na za kaminuza tubagabanyirize bose bige ariko icyitonderwa gikomeye cyane abana b'abakene n'abafite ubumuga ubw'uruhu ubwo kutagenda kutavuga kutabona abo bose tuzabashakira uburyo bwabo bubanogeye kwiga ku buntu amashuri abanza nayisumbuye makuru na za kaminuza bige baminuze aho kuba ikibazo muri sosiyete babe igisubizo ku gihugu no kuri rubanda rw'isi yose bavemo abashoramari bato bakurakurane bagire imari ihambaye bavemo abashoramari bakuru babe ba rwiyemezamirimo birumvikana ku rwego rw'igihugu no ku rwego rw'akarere no ku rwego rw' mugabane no ku rwego rw'isi birumvika tugiye gutunganya ibintu neza cyane wane noneho transport yo mu kirere tuzateza imbere twubaka ibibuga by'indege byinshi mu gihugu noneho twubake na za kebokazi imodoka zigendera ku bisinga hejuru ku mapoto ayo masoko mpuzamahanga namaze kuyakoresha no kuyategura barimo kubitunganya mu misozi miremire ihanamye yose izo modoka zaba zinyura hejuru y'iyo misozi bityo rero bizajya bikura ba mukerarugendo abo hafi n'abakure bose bajye baza kureba ibyiza bitatse u Rwanda kuko u Rwanda dushaka kurugira umurwa mukuru wa Afurika none Afurika nayo tuzayigire umurwa mukuru w'isi imipaka tuyikuremo mu karere k'ibiyaga bigari ifemo no muri Afurika umunyarwanda East Africa ni umunyafrika jatura ahashaka iyo mpaka yashinzwe mu 1884 nyikuremo abanyafrika basubirane gakondo yabo nkuko yahoze kuva kare kose abakoloni n'abacyakaza bataraza bityo rero gakondo yubahwe Uwiteka azabidufashemo kandi azabidushyigikira mo kuko Uwiteka ashyigikira gakondo ze zubawe kandi zisigasirwe birumvikana abasaza n'abakecuru bagejeje imyaka 50 kuzamuka badafite amazu bazajya bubakirwa batuzwe izo nzu nibazaba batakiri kuri iyi si zizungurwe n'abana babo cyangwa abuzukuru babo icyo kirasobanutse abanyeshuri bose bazajya biga banabona n'akazi mu gihe cy'ikiruhuko nta kudebeka nta kujenjeka kuzongera kubaho duce ubushomeri amasaha y'akazi y'abakozi akazi kazajya gakorwa amasaha 28 iminsi 7 yose mu kazi ka leta n'abikorera mu kazi ka leta hazabaho gusimburanwa ku kazi umwe akora kuva saa moya ageza saa sita zo kumanywa asimburwa n'undi guhera saa saba kugeza saa 12 n'undi wa gatatu asimbura kuva saa moya nimugoroba kugeza saa sita za nijoro undi wa kane akaza gusimbura guhera saa saba kugeza saa 12 zo mu gatondo gutyo akazi kakorwaga na FPR nk'umuntu umwe ari umuntu umwe kandi agakora amasaha make kandi agahembwa amasaha agahembwa umushahara munini na overtime n'ibiki byose n'imwe byose bakamara cyane imari bayiguguna bagahembwa menshi cyane y'ikirenga ayo urumva n'imburugero yahembwaga miliyoni enye turaje miliyoni enye tuzisaranganyemo abantu bane bajye bakora akazi mu mashifts kandi bareke no kunanirwa none bajye bataha bikorere n'indi mirimo bazakuramo na
pasiyo yabo kuko twamaze kubona iyi pasiyo leta iteganyiriza abakozi bayo ntabwo igibagoboka muzabukuru nta kibamarira basaza nabi cyiro byarasize agaciro k'iryo faranga bagiye bazigama bityo rero tugiye kutunganya ibintu byose tubishire muri gahunda birumvikana abasaza n'abakecuru bashonje bahishiwe n'ubundi akazi kabo nibamara kufata pansiyo karabonetse kandi kadasanzwe nibo bazaba bashinzwe umuco wo gushingira abene gihugu mu gihugu hose bategura ukwezi kwa buki imihango yose aribo babategura bakabigisha uko zubakwa ko kubaka uruga rukwihangana bityo rero bajye babashingira bamarana imyaka icumi tubaha impamyabumenyi zo ku rwego rwa kaminuza mu kurwubaka bakongera indi myaka icumi ikaba makumyabiri no kuzamuka hose tubaha impamyabumenyi za kaminuza zo ku rwego rw'ikirenga mu kurwubaka cyane bityo rero izo mpamyabumenyi bose bazajya bazihemberwa n'ubushobozi bubatse ngo bityo rero turwanye divorce turwanye n'abatandukanaga byabaganirage bigafata n'abana babo nabo bakabizungura iryo zungure ribi turetse mu kiremwa muntu birumvikana imigabo n'imigambi y'abaruda ni myiza cyane tuzasubiranya ishoro cya miliyoni esheshatu abana n'ababyeyi imisoro bajye bakora bakwakwanye nibageze igishoro cya miliyoni esheshatu babone gufata tini namba babone kuboneza mu gusorera leta na utarageza miliyoni esheshatu ntazajya asoreshwa kugira ngo igishoro cye gikurakurane satelite na business za Ruda kuri none ziri kumva imigabo n'imigambi y'abaruda avemo n'umuvumbuzi azavemo n'umushoramari munini rwiyemeza mirimo munyenganda mushoramari ku rwego rw'igihugu kareka ibiyaga bigari ku rwego rwa Afurika no ku rwego rw'isi ibyo bizatuma tugira umusaruro mwinshi uturuka mu baturage bose abize bose banakora bose amasaha 28 umusaruzi yongere ingengo y'imari yihute yiyongere kurusha n'iy'abashinwa tujye tuguriza n'amahanga imbumbe hamwe buri mwaka birumvikana abarimu nibo bazajya bahembwa ya mbere abasirikare bahembwa ya kabiri abaganga bahembwa ya gatatu mu guhembwa neza nuko imipangire y'imishahara imeze muri Ruda nuko tuzahemba birumvikana bihabanye n'ibi bya bamukeba bacu bahembaga abantu serumu kandi ntibigire n'icyo bibafasha abana b'abarimu bazajya biga birumvikana ku buntu kubera amashuri abanza n'ayisumbuye twavuze ko bazigira ku buntu makuru na za kaminuza bakagabanyirizwa bityo rero aba barimu bazajya biga kugira ngo nabo bazakunde kwigisha mu gihe bazaba yasoje n'abazasimbure ababyeyi babo ubwo na kaminuza abana b'abarimu bazigira ku buntu ibyo bisobanuke muri satelite zirabimenye za Ruda zongera ubukera rugenda imbere mu gihugu tuzana amato menshi biyaga twabifukuye bitwara abantu n'ibyabo na za modoka zo muri za keboka twababwezo mu kirere nazo zikuruye ba mukera rugendo n'ayo mato hafi yayo y'ibyo biyaga tuzahashira ubusitani bazajya bifotorezaho abagenzi bazajya bibarira banidagadura noneho ibyo bizongera ba mukerarugendo ku butaka no mu kirere no ku mazi bizatuma ingengo y'imari ikurakurana yiyongera mu Rwanda bityo rero nta muntu uzatuyingayinga mu bukungu tuzaheganwa n'isi muzasanga u Rwanda ari rwo rufite ijambo rikomeye cyane ku rwego mpuzamahanga mpuzamakungu mu kanama k'amahoro ku isi Security Council ruyoboye birumvikana mushonje mwishiwe Rudi ifite impamvu nziza nyinshi 200 ku Rwanda n'ibihumbi 200 kuri Afurika n'ibihumbi 20 ku rwego rw'isi birumvikana imigabo n'imigambi y'abaruda ni myinshi kandi myiza cyane ndayibatuye murakoze cyane kubaza icyo kibazo ni cyiza cyane yego ubwo wakomeza ukabaza n'ikindi kibazo cyane ibindi ni kizakora kugira ngo ngabanyarwanda
kunga abanyarwanda n'ukubahuza b'imbere mu gihugu nabo mu mahanga mbatuza neza twubaka amazu y'amagorofa maremare ku isambu y'umuturage ziringaniye n'ubutaka n'izi ziri muri kave n'izijya hejuru zibi za leta n'abafatanyabikorwa dutuzemo rubanda rwose bafite imitima yamenetse abafite imitima yabenetse tuzayisanasana tubunge bose arabashenguwe bababazwe bahohotewe basenyewe bavudukanywe bamenwaho muriro baritsiwe abose tuzabasigasira tubandike mu bitabo by'amateka y'igihugu bose basigasirwe no ku rwego mpuzamahanga mpuzamakungu umuryango w'abibumbye na African Union na East African Community ni habeho isana mitima n'isana bwonko no ubukungu bw'abantu tubwubake bakomere bagire akanyamuneza na morali nabo bishime barambe turambane twese hamwe abafite ababo barimo kwicwa barengana bazira yuko bavuze bitagenda satellite zirabyumvise bazira kuvuga ibitagenda bakabizira kandi ari wo muti ubundi umuntu yavuga ibitagenda none ukamubaza ibisubizo yabigugwa akora umuti nibyo twita gukora umuti muri rudabo rero bitse umuti bihorere abo bahohotera uburenganzira bwa kiremwamuntu bubatse uruganda ruhonyora ikiremwamuntu abo bazagundagurana na kiremwamuntu kuri iyi si kandi bazagundagurana n'akaboko k'Uwiteka turaje dusuzuma manire hamwe ibitagenda na rubanda rwose kandi babigiremo ruhare mu kubikemura. Yabariye bamukubwira muri Kongo barengana bazira ubusa baba basirikare baba abaturage baba abanyekongo baba abanyarwanda bahigwa bahungiyeyo bose n'abanyamahanga barenganure bose bararenganye uwakabarenganuye niwe wabarenganyije abakorera akarengane k'ibihekane kagerekeranyije turaje tukarangize tugatse iteka mu Rwanda East Africa na Africa no ku isi yose kandi isi yose iradushigikiye n'umuryango w'abibumbye n'akanama k'amahoro ku isi Security Council na African Union na East African Community ababantu n'abanairotics bose ese imigambi n'imigambi yawe uzatugezaho niye kugira ngo tubashe kugira icyizere ni ya migambi twavuze impamvu nziza nyinshi 200 haruguru hariya n'2000 ku rwego rwa Afrika n'2020 ku rwego rw'isi 200 ni ku Rwanda ku buryo abantu bose bazakwibonamo nka perezida w'abayuda w'abaruda yego iyi migambi Uganda barafinda perezida nyaperezida nyawe uzashiraho insimbura gifungo amagereza yo gufunga abantu yakureho bajye bakora kuva saa moya bageza saa sita basimburwa n'abandi abandi batangiye saa saba bageza saa 12 basimburwa n'abandi abandi batangiye saa moya nimugoroba bageza saa sita basimburwa n'abandi nijoro abandi bataye saa saba bakesha saa 12 bataha bazakora amashifutisi ibihano byabo byose birangire akazi k'insimbura imyuga yigisha abana ba rubanda na rubanda rukuze bose baba banyamyuga ese urateganya iki kugira ngo abaturage kugira icyizere yuko kuko iyo abantu bamaze gutorwa yego bose bamera kimwe bakorera inda zabo cyangwa ibifu byabo tuzabitsaho iteka ibyo bibi n'amabi bari yimika kugira ngo kuzatorwa ni yihe ni ibihe bintu wishingikirije technique amayeri kuzakugira ikiza akagutora ese ni iki kizere kuri bazemera kandidatire ya kugira ngo bahangane na perezida tubwire nyine kugira twumve imigambi yawe nge kubera imana
ishobora byose yandinze kuva navuka kugeza aya magingo izakora umuti n'abanyapolitiki banjye baruda n'abaruda kazi n'abatari abaruda abanyarwanda muri rusange twese turyamiye amajanja n'impamvu zacu nziza nyinshi 200 twasobanuye n'ibihumbi 2 n'ibihumbi 20 tuzabatsinda kuko rubanda nirwo rufata icyemezo uzagerageza kwiyimika ntibizamuhira ntibizamugwa neza ahubwo bizamugwa nabi rubanda ruri tayari kureba no kugenza zura buri kimwe cyose kandi mu mucyo mu mugaragaro nta muntu uzongera kwiyimika ndabarahiye kandi adakunzwe yiyimika yihata abaturage byo bya bigiye kurangira bigiye hakadomo mukomere abaruda baryamiye amajanja n'inshuti zacu mu Rwanda no mu mahanga mubanye n'amahanga muri diaspora n'impunzi zose mukomere cyane.